Yesu ashimwe, Imana ibahe umugisha, aho ukomeje kumva ijambo ry'Imana, Imana iguhe imbaraga z'ubugingo. Reka dutangire twige ijambo ry'Imana. Birababaje kandi birababaje kubona ushonje ugasanga hari abari kubimena, hari abari kubimena mu bisimu byabo cyangwa ahandi hantu, ariko wowe ushonje. Hari igihe uturana n'abantu ugasanga bobo bamaze, sinzi ukuntu baba bameze, ariko atavuga ati: "Reka njyanire ikiro kimwe runaka," ugasanga avuye kugura agafuka k'umuceri cyangwa ak'intuza, ugasanga nta nubwo yatangaho ikiro kimwe cy'umuceri cyangwa cya kawunga, kuko ntabwo turemera Yesu, ntabwo turakira agakiza, kandi ugasanga ajya gusenga. Amen. Kandi hari imbaraga ikora ibikomeye, hari imbaraga yamagana abadayimoni, hari imbaraga yamagana ibyakunaniye, hari imbaraga ikora. Hari abapasiteri bagira amagambo menshi ariko ubwabo batazi kwihumuriza. Iki gihe biragoye kubona abantu murajya mu rusengero, mwamara mukaririmba, mukezwa, mukagira, ariko mwagera ku ijambo ry'Imana mukariha iminota 3 cyangwa 4. Biragoye, biragoye cyane kwemera ko Yesu akuyobora, kuko ni byinshi bitakunda. Hari abenshi bambara bakikwiza, ariko hari abandi bitoboye amatwi, bitoboye amazuru, bambara ibibero byabo bikajya hanze. Ariko ufite kwizera, uwakoze ibyo gukiranuka, uwemeye Yesu n'umwami n'umukiza, ntashimwe, kuko niwe azajya mu bugingo mu ijuru. Mu ijuru hazajya abera bakoze ibyo gukiranuka. Mwene data, aka kanya, uyu mwanya, wemerere Yesu akugenderere, abe ari we akuyobora. Reka twicishe bugufi dusenge. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimye, turaguhimbaje ko ubashije kutwumvisha ijambo ryawe. Ijambo ryawe ni wo mutsima w'ubugingo, uduhe kuyoborwa n'ijambo ryawe, uduhe kumva ijambo ryawe, turakwinginze Data, tubisabye na Data wa twese uri mu ijuru, amen.